None bantaye hanze, ubu maze nka mayibobo, ejo bundi ndaba ndi mu muhanda, mpora mu nkweto imwe. Bantesheje ubukene, bantejeje ibibazo bitarondoreka. Wasanga umutungo utanditse kuri Mbarushimana Joel. None se kugeza ubu hariya ni none se wowe nahawe? Nta umutungo uracyanyanditseho, kuko cyane ko icyamunara ntabwo cyemewe. Yewe sinacyemeye kubera ko narakirengeye. Ntabwo turabona ibisohoka mu rukiko, ariko urukiko nirutanga umwanzuro tuzamenya icyo gukurikiza. Ubu tuvugana umutungo uracyanyanditseho. Yaje n'ibintu bye agaragaza, afite n'impapuro bigaragaza ko yatsindiye, ari iwe, arahe? None se kugeza ubu ari he kugeza ubu? Ubu tuvugana. Dukomeje kubaha ikaze mwebwe mwese rero mubana natwe ku Mubavu TV Online. Ingindi Clement Bagemahe. Tugiye kubagezaho inkuru twavuga ko ari inkuru ibabaje cyane, aho umuturage yafatiriwe inzu ye ndetse n'igipangu cyose kirafungwa. Tukibimenya nk'Umubavu TV Online twahise tunyarukirayo, tubona byinshi, aho uyu muturage wafatiriye umutungo w'abandi witwa Musekera Emmanuel, yafatiriye umutungo witwa Joel. Muragiye mujye kubonera mu kanya. Twagerageje kujya mu nzego z'ubuyobozi birananirana, twagiye umurenge dusanga ntabyo bazi, ndetse n'umwanya kugira ngo bawuduhe byari bigoranye, tubwira inama. Ariko noneho tujya ku kagari ka Kamutwa birananirana, executive twahamagara bikanga. Ariko ikigaragara ni uko ari umwiryane ukomeye, ndetse n'abaturage mugiye kubona ukuntu babivuga. Ni ikintu kibabaje kandi rwose giteye n'inkeke ko hashobora kuza kuba imirwano, dore ko uyu nyiraho yari yirukanwe aho yari asanzwe atuye muri za Gikondo, akaba yazanye ibintu byose, aho anatangaza ngo imvura nishaka inyagire ndetse imparare, nazanye n'ihema, ntabwo mpava n'iwanjye n'ahanjye. Ngayo nguko rero, mwakurikirana mukirebera uko byagenze, ndetse nawe ukababaro naho umuntu afatira ibintu by'abandi nkaho nta mategeko ari mu gihugu. Ngayo nguko, reka dukurikire, kurikira wirebere, ubwo nawe uraza kumenya, uraza kubona ibyo tugiye kwereka, uze kuduha commentaire, uze kutubwira uko utekereza, cyangwa se niba ari intervention wakora nawe. Ngayo nguko, reka mukurikire inkuru yacu uko twayikurikiye hariya mu mudugudu wa Kanserege. Ndumva uriya mugabo yafashwa akarenganurwa, kuko nawe urabibona yagiye abivuga, mbese afite agahinda kenshi, afite umubabaro mwinshi, kandi nawe ngira ngo urabibona kubona. Tugeze hano tumaze kumenya akarengane kakorewe umuturage ariwe mwebwe. Ngende Clement Bagemaho, Umubavu TV Online. Nibyo koko mwakora akarengane kaba kameze gute? Mwitwa bande? Akarengane gashingiye kuki? Okay, amazina yanjye nitwa Mbarushimana Joel, nkaba ntuye Igikondo. Akarengane mfite ni akarengane gashingiye ku nzu yatejejwe cyamunara muri 2018 ku itariki 3 z'ukwa kane. Naguze inzu itejejwe cyamunara no muri Giti Bank, nyitsindira kuri miliyoni 59. Maze gutsindira ya nzu kuri miliyoni 59, naragiye nyine njya kushaka kuntu nabona icyangombwa n'ibiki. Noneho hashize nk'ukwezi ndi kubyirukankaho, Musekera ariwe batereje cyamunara arampamagara, arambwira ati waza tukabonana, kuko njye nanamwimye nomero zanjye, kuko nanabonye ari guteza akavuyo muri iyo cyamunara. Noneho akimara kumpamagara arambwira ati wamfasha, nomero zanjye yari yazikuye kwa komisiyoneri, wamfasha ukankodesha ko ibyavuye muri cyamunara nabyakiriye. Ndamubwira ati okay, nimba wariyakiriye, ngewe gahunda yanjye ni ukugura ngurisha, rero ngiye kukukodesha nta kibazo, ariko nizanzana abakiriya uzaze ubemera binjira hano mu gipangu. Nuko noneho Musekera Emmanuel icyo yakoze, twagiranye amasezerano y'ubukode kuri 300 buri kwezi, yishyura amezi abiri 600,000. Arangije muha conditions zose zijyanye n'amasezerano y'ubukode, arazisinyira. Noneho akaza anyuza amafaranga kuri konti yanjye, yishyura amezi abiri, atatu, abiri, atatu, ane, yishyura neza. Noneho ariko suba inyuma gatoya, yaje kongera kujya kurega amasezerano yarayemeye, arega njyewe Joel, arega RDB, arega na receiver, arega na banki. Amaze kurega, urubanza rwa mbere twararuburanye aratsindwa, ajya mu bujurire. Mu bujurire habaye ibanziriza rubanza, haba umunsi wo kuburana, turaburana, haba umunsi wo kudusomera imyanzuro. Umucamanza wari ufite urubanza rwacu. Aravuga ngo urubanza turarusubitse, ngo hari urundi ruri muri penale rwarezwemo receiver ruzabanze rurangire rucibwe burundu. Nuko guhera muri 2018 bagashyiraho urubanza nkumva ngo basubitse, bagashyiraho urubanza nkumva ngo barusubitse, bagashyiraho urubanza nkumva barusubitse. Mbonye ndambiwe njya gushaka perezida w'urukiko rwa Nyamirambo rw'ubucuruzi, ndamubwira ati ibi bintu byo gusubika imanza ninjye biri kugiraho ingaruka. Urubanza bahora basubika inshuro zimaze kuba 7, ninjye bigiraho ingaruka zikomeye cyane. Perezida w'urukiko ahamagarira Rusororo ku rukiko rwa Gasabo, urubanza barushyira ku itariki, ngize amahirwe barushyira ku itariki 18 z'ukwa 12. Bamaze kurushyiraho urubanza rwaraburanwe z'ukwa 11 nako turaburana, bazaduha imyanzuro ku itariki 18 z'ukwa 11. Kuntu byagenze rero, tukimara kuva muri urwo rubanza, Musekera Emmanuel yanditse ibaruwa akoresheje umuhesha w'inkiko, aravuga ngo ntazongera kwishyura n'igiceri cya 5, ngo paka ngigihe ngo urubanza ruzarangira burundu, ngo amafaranga yanjye ngo yamara gutsindwa ngo akazampa amafaranga yanjye yose ngo azaba yaricariye mu bukode. Ndamubwira ati ibi bintu ntibishoboka, kuki utanyishyura amafaranga yanjye y'ubukode kandi nanjye ayo mafaranga mba mu kazu ka 70 akamfasha kwishyura imyenda y'abandi, ayo mafaranga kuki yanyima ubitewe n'iyihe mpamvu? Mbonye ayanze burundu injya ku mudugudu, umudugudu antera utwatsi aravuga ngo ntabwo ari umunyamategeko, ngo ntabwo bimureba. Injya ku kagari cyakora baramubwira ngo niyishyure, bamubwira ko ari nta mpamvu n'imwe atagomba kuba afite yo kutishyura ubukode kandi yaremeye kugirana amasezerano nanjye nyirinzu watsindiye cyamunara. Arangije aranga, injya ku murenge, umurenge ngiye y'umuyobozi w'umurenge turabonana, yaransetse aratwenga, aravuga ati ariko abantu muri abasazi, iyi nzu ari n'amajwi nafashe, abantu muri abasazi, iyi nzu ntabwo ari iyawe, inzu ni ya Musekera. Ndavuga ati se ni ya Musekera gute? Ngiye naguze muri cyamunara mu buryo bwemewe n'amategeko, nayiguze ku manywa y'ihangu, inzu ni iyanjye, nubwo yanshoye mu manza zitari ngombwa, ariko inzu ni iyanjye, iracyari mu maboko yanjye, ntabwo cyamunara yari yateshwa agaciro. Arangije arambwira ati ndamubwira ati se basi mpereza raporo ko naje hano kurega, ngo nta raporo naguha ngo ugende ushake abanyamategeko. Ngo aranaseka cyane. Ndangije njya ku karere, ngiye ku karere mbabwira ibibazo byanjye. Umudamu wanyakiriye muri ofisi anyakira n'agahinda kenshi cyane. Amaze kunyakira n'agahinda kenshi arambwira ati, abwira abantu bari muri sare ngo urabona kuntu abantu barengana, ahita ko ampa urwandiko convocation imutumira kuzitaba ku itariki 10. Ngiye ku itariki 10 kwitaba, nawe yari kwitaba sanga yanditse ibaruwa ngo ararwaye, batushyira ku itariki 17. Ku itariki 17 turitaba, nawe aritaba, ahageze yemera kuzishyura ku wa mbere. Ariko ndamubwira ati ngewe ishyura va hano byemeye kuri yo rusirasiza amatike ibiki byose, emera ko wishyura umpa amafaranga yanjye ku wa mbere, ibyo bintu nta birandambiye. Arangije ndamwihanganira muri icyo kibazo, ndatuza. Noneho nsubiyeyo ku itariki 17 nyine ngiye kumva numva ngo nako baduhaye undi munsi wo kuwa mbere kuzajyayo, ngo wa mudamu none arambwira ati Musekera yanze kwishyura. Ndavuga ati siziye mpamvu, ariko noneho mbona ari kumuvugira, yatangiye no kumubwira ngo azamusengera ngo atsinde urubanza, ngo azamusengera ibiki n'ibiki, ngo ahubwo ngo numpe nomero yo ku rukiko ibiki n'ibiki. Noneho babaye inshuti, ngiye mbaye nk'umuntu utagira ubwenge, bampindura nk'agapupe. Mbwira umudamu rero ati rero waranyakiriye neza kandi Imana ibiguhera umugisha, mbabarira umpe raporo ko naje hano ko byagenze, ngo nta raporo ngo ngiye ntabwo ndi umunyamategeko, ngo nta nubwo ngiye ndi umucamanza, ngo nta nubwo ndi umuyobozi, ngo twebwe tubereyeho kunga abantu, we yanze ngo abayanze ngo gana inkiko. Noneho namubwira ati se ndagana inkiko gute, bamaze kunsohora mu nzu ndimo, ubu bintu bagiye kubita hanze, kariya kazu niko ari amafaranga mpa niyo afasha kwishyura akazu ndimo ka 70, none bantaye hanze, ubu maze nka mayibobo, ejo bundi ndaba ndi mu muhanda, mpora mu nkweto imwe, bantejeje ubukene, bantejeje ibibazo bitarondoreka. Rero njye akarengane mfite nako, nkabasaba leta y'ubumwe ko yaturenganura ku bibazo abaturage dukorerwa kandi bitemewe, nta muntu uri hejuru y'amategeko. Uyu mugabo abayobozi bose baramutinye, nta muntu ntabwiye akamutinya, ndagira amenye uyu mugabo icyari cyo, nta muntu uri hejuru y'amategeko kuko nyakubahwa wacu Perezida Paul Kagame ahora bitubwira ko nta muntu uri hejuru y'amategeko kandi ko abaturage babereyeho kubaha serivisi zibakwiye. Murakoze cyane. Ubundi se wumva ko Yaba yitwaje iki nyine, ubona abigenza gutyo yishingikirije ku byo wumva? Okay, ibyo numva icyo kibazo barakimubajije ku karere, avuga ko icyabimuteye ngo yansabye ukwezi kubera corona na cyagiye cyaguma mu rugo, ansaba ukwezi k'ubuntu ngo ndakumwima. Ikindi yitwaza avuga ko namwongeje nayikuye kuri 300 ngo nyishyira kuri 35, ko muri ibyo nabyo bituma yaragize umujinya wo kutazongera ngo kwishyura, ngo kuko ngo mushyiraho amananiza, ngo mushyiraho ibintu byita ngo ndatitiriza cyane. Ndamubwira ati ni uburenganzira bwanjye kukubwira amafaranga nshaka ku nzu yanjye, nkuko nakubwira na miliyoni byakunanira ugasohoka ukajya hanze. Noneho namubereye imfura, anshora mu manza mu buryo bitari ngombwa. Imanza zose ndazihanganira n'ubu ndacyazihanganira, ubutabera tuzabubone. Ariko icyo namubwiye ati komeza wishyure ubukode cyangwa usohoke. Nicyo kibazo. Kugeza ubu mubaraho ideni ryangahe ry'ubukode? Ideni mubaraho ni ukuvuga ngo guhera mu kwa gatanu muri 2018 yishyuraga neza, nta kibazo nari mfitanye nawe. Ariko yanditse ibaruwa akoresheje umuhesha w'inkiko tukimara kuva muri urwo rubanza rwo kuri 18 muri 2020, 18 z'ukwa 11, tukimara kuva muri urwo rubanza yanditse ibaruwa avuga ko atazongera kwishyura n'igiceri, ngo paka igihe imanza zarangirira ngo yatsindwa ngo akampa amafaranga yanjye yose azaba yara konsomye. None umuntu arimwo miliyoni 150 ingahe za banke, arimwo n'amadeni y'abandi n'ibiki byose, nge nzajye kumukurikirana kandi none bansohoye. Icyo nshaka rero ngewe nuko mbona inzu yanjye akaburana izo manza ziwe ari hanze, nicyo kintu ndi gusaba. Inzego z'ibanze atiza bamwe baragusetse, ubona izo nzego z'ibanze nawe bafitanye iyihe mikoranire cyangwa se uwe mubano? Okay, umubano nabonye bafitanye sinavuga ngo ni umubano umeze gute, ariko nabonye hari umubano udasanzwe, kuko hari umuntu uri hano twajyanye ku mudugudu tukicarana muri ofisi baramusohora, umudugudu arangije aranseka nawe yanambwiye nabi. Noneho njya ku murenge aho cyakora baragerageje, baramubwiye kwishyura, amubwira ibyo avuga ko nta mpamvu bifite. Nabo n'uwo muyobozi numva ngo ni mushyashya nibwo akiza ku kagari nako. Cyakora ku murenge nabo baransetse bangira umusazi. Mbona rero ko afitanye n'imibano nabo, ariko numvishe ngo yabaye umuyobozi, kandi numva n'ubu ko afite ofisi hariya ku karere, ko afite ofisi yiwe kari hakorera. Numvise ko yabaye umuyobozi mu biki, yayoboye iki? Okay, sinabanje kumenya neza ibyo yayoboye, ariko bambwiye ko yabaye umuyobozi kaziranye n'abayobozi, amakuru mfite yizewe, kandi akaba afite na ofisi yiwe ngo ku karere hariya, sinzi ibyo akoreramo ariko nimba akodesha akahakorera ibyiwe, ariko afite ofisi, bigombe kuba rero aziranye n'abayobozi. Ngiye niko mbibona. Kugeza ubu itangazamakuru ryahageze turahari, uretse abingibi by'itangazamakuru nabaye bayobozi biyambaje bandi ku buryo yenda baba bazi iki kibazo cy'uko wiriwe hano hanze n'ibintu byawe kandi uri ku nzu uvuga ko ari yawe? Kugeza ubu nagiye muri RIB ya Kacyiru, njya muri polisi, nabashije kubonana na komanda, nawe numva nyakiriye neza kandi arambwira ati tuzagufasha. Komanda wa sitasiyo yaha hano ku murenge. Twarabonanye twicarana muri ofisi ndabimubwira. Nagiye muri RIB, bo sibye ko RIB yambwiye ngo ntabwo bo bibareba, ngo ninjye mu nzego zo hasi. Namubwira ati inzego zo hasi ntabwo ziri kunyumva, nta nicyo ziri kumfasha, kandi mfite ibimenyetso byose, aho nagiye hose ibimenyetso byose ndabifite byabo, n'impapuro n'ibiki byose ndabifite ko nagiyeyo, binateyeho kashi. Ariko rero ngiye cyanzanye hano, nagiye mu nzego zose mbona bampinduye agapupe mu nzego z'ibanze n'iki, ndavuga ati ngomba kuza nkarenganurirwa ku nzu yanjye, ngahambwa inzu yanjye, ngahabwa ibyanjye, kuko nabiguze izuba riva, sinabiguze mu ijoro, nabiguze mu buryo bwemewe n'amategeko kandi bwemewe na leta. Ubundi si inzu yawe iri mu kahe kagari, uhe murenge ya kahe karere, bitubwira? Okay, iyi nzu yanjye iri mu kagari ka Kamutwa, umudugudu wa Kamutwa, akagari ka Kanserege, akagari ni Kamutwa, umudugudu Kanserege, ya umurenge wa Kacyiru. Wakoze cyane. Ubu hano ntabwo ari gufunguka rero ngo tuharebe. Banze gufungura igipangu, ntabwo bafungura. Nanjye igipangu ni cyawe? Iki gipangu ni icyanjye, nijye wakiguze. Ni icyanjye. Ubu harimo inzu imwe cyangwa harimo menshi? Harimo inzu imwe gusa, niyo yonyine irimo. Ingana gute, yubatse gute? Ni inzu y'ibyumba 3 na saro. Icyumba kimwe nicyo kirimo amakaro, na saro irimo amakaro, no hanze ahantu bicara bumva akayaga harimo amakaro, utundi twumba ni isima. Ni inzu nyine isanzwe gusa ifite pariseri nini, ariko akazu karimo ni akazu gasanzwe. None se ko yanze gukingura ari uvuga ko ari wawe, amaherezo araba yahura kubona? Amaherezo nazanye tente ndayishinga hano paka bazamusohorere. Igihe batari bamusohorera ngomba kurara hano, nkarara ku nzu iwanjye, nkarara ku kibanza iwanjye, kuko ngomba gupfira ku kibanza cyanjye, nkapfira ku nzu yanjye. Ibyangombwa se mwaburaniyeho bigaragaza ko ari waba ufite uburenganzira bwinshi bijyanye n'amategeko, ni ibihe byangombwa? Okay, ibyangombwa byose ndabifite hano. Nkimara gutsindira cyamunara mfite icyangombwa cyo muri RDB cyemeza ko cyamunara yagenze neza mu buryo bwujuje ubuziranenge. Mfite icyangombwa byose ndabifite hano, ndagenda mbibereka mu bifotore. Mfite icyangombwa kigaragaza nishyuriyeho 59 miliyoni. Mfite n'amasezerano y'ubukode twagiranye nayo, muha conditions zose nkanjye nyirizo Joel n'umukodesha ariwe Musekera Emmanuel. Ayo masezerano ndayafite, mfite amakopi, mfite n'ibiki byose, yasigaranye kopi imwe nanjye mfata indi ndayifite original, usibye ko nanafotoje. Nkaba mfite n'ibindi byangombwa bigaragara kuntu cyamunara yagenze byose, kuntu inzira byagiye bicamo, kandi nkaba mfite n'ibindi bigaragaza ko urubanza rwa mbere yarutsinzwe, babitesha agaciro, basanga ibyo ari kuburana ari ibintu by'amatakirangoyi, bahita ko turatsinda mu rubanza. Arongera arajurira ubujurire, turaburana, ariko umunsi wo kuduha imyanzuro baravuga ngo urubanza turarusubitse, twararuburanye, ngo paka ngo urwo muri pénal rubanza rucibwe. Urwo rubanza rwo muri pénal sinanaruzi, iyo cyamunara baburana sinyizi ngewe, kuko siyo naguzemo. Uyu Musekera arubatse, umugore wiwe kwanza akora muri UN International, noneho nawe arakora, afite amamodoka, abana be biga i Burayi, umwe arangirije i Burayi, abandi biga i Burayi, afite amafaranga. Niyishyura imyenda y'abandi, areke amatakirangoyi, ampa inzu yanjye, ajye hanze, ajye gukodesha ahandi hanze. Njye ntabwo nanubaka, nari mfite umufiancé nkiguriye inzu, turi guteganya kuzakora ubukwe, nibwo badushoye mu manza, ubukwe tuba turabukansorinze. Turavuga tureka tubanze turebe izi manza aho zihera, kuko twaba tumaze kubona ibintu bitugoye, twarafashe miliyoni zirenga 10 z'ideni. Noneho nizo ngenda nishyura ubwo bufaranga 300, 300,000 buri kwezi, nibwo nagendaga nishyura buhoro buhoro. Ntabwo rero twahise ko ubukwe tubuhagarika, turavuga ati ubukwe buzaba, turebe ukuntu ibintu bigenda. Ni izihe ngaruka bimaze kukugiraho rero kuva utangiye ibi bintu kugeza uhagaze hano kuri iri zuba cyangwa n'imvura n'igura kunyagira? Mbwira ingaruka zose zimaze kugira, zitubwire. Ingaruka maze kugira, ingaruka ya mbere ni famille yanjye. Nkunda mukecuru na papa, nkunda papa, nkunda umusaza papa, nkunda na mama. Ninjye wabafashaga kubishyurira mituweli, ninjye wabafashaga mu buryo bw'isukari, n'abafamille yanjye muri rusange ninjye wabafashaga, ninjye muntu wabakoreraga kubishyura mituweli n'ibindi n'ibindi. Ingaruka zagize kubona mama ari umukecuru na papa ari umusaza, bakaba barara inzara, bakabwirirwa bakaburara, izo ni ingaruka zikomeye cyane. Izindi ngaruka byangizeho, business yanjye nari nateguye kugura ngurisha, imba ndi umuntu bukomeye, narananutse, dore ubu natakaje ibiro bigeze muri 20, inzara, ndara inzara. Ni ukuvuga ngo ingaruka zabaye nyinshi, sinazirondagura. Nagizweho ingaruka nyinshi cyane zitabarika. N'ubukwe bwarapfuye? N'ubukwe bwarapfuye kubera ingaruka z'iyi nzu. Urakoze, turagushimiye. Namwe ndabashimiye, Imana ibahe umugisha. Ngayo nguko rero, umuturage afite akababaro gakomeye cyane, ntibisanzwe. Sinzi, hari abaturage turi nti mu mudugudu wa Kanserege, akagari ni Kamutwa, umurenge ni wa Kacyiru, birumvikana mu karere ka Gasabo. Ikibazo umuturage yakigize, ibintu bye biri hanze, aranyagirwa, izuba rikamwica, inzara ni yose. Hanyuma rero nyiri kumukodesha yafatiriye ahantu he. Turi kumwe n'abaturage. Mwebwe ko mwabibonye gutya, mwabyakiriye mute? Urabivuga wiki uko wabyakiriye, wabibonye gute? Urabona ko ni ibintu mbese bisa nkaho bibabaje kubona umuntu azana ibintu byiwe, aje mu nzu yiwe, agasa nkaho abuzwa uburenganzira bwo kuba yakwinjira mu nzu yiwe kandi yasaga nkaho aje iwe. Ubwo urumva ni ikibazo gikomeje gutezwa n'umupangayi wiwe. Bibaye byiza biciye mu nzira nziza cyangwa se bigaca mu mategeko, ndumva uriya mugabo yafashwa akarenganurwa, kuko nawe urabibona yagiye abivuga mbese afite agahinda kenshi, afite umubabaro mwinshi, kandi nawe ngira ngo urabibona, kubona uje iwawe ugahezwa inyuma y'urugi ni ibintu mbese ni ibintu bigayitse cyangwa se. bidasanzwe nawe nk'uko wakomeje kugenda ubibona. Wowe bakwita nde? Njye banyita Ntakirutimana Jean Claude. Muri make wabigaye, ntabwo wabishimye. Urabwira iki se nyiri gufatira iriya nzu, uramubwira iki? Nyiri gufatira iriya nzu ndumva namuha message yo kugira ngo nimba koko ari umuntu w'umugabo, kandi koko nk'abantu duturanye nawe tumuzi nk'umuntu w'umugabo, nuko yagerageza gucisha ikibazo mu nzira nziza, akumva n'uwo bafitanye ikibazo, kandi byaba byiza akagenda ashakira ikibazo atagiye mbese asa nk'aho ari we ugiteza cyane, yuko ibintu byose bisa nk'aho bifite uburyo byagiye bikorwamo. Mu bigaragara ni amahane cyangwa se n'ubu bushake bukeya bwo kugira ngo agore uriya mugabo, namwe nk'uko mwakomeje. Musanzwe muturanye, asanzwe afite ingeso yo gufatira cyangwa no kwitwara nabi muri quartier? Aya muri quartier twari tumuzi nk'umugabo w'intangarugero, mbese ni umusaza ubona ko ibyo bintu bitajyaga bimurangwaho, mbese twese mbese turasa nk'aho twatunguwe, gusa nawe ahari rwose yihangane kino kibazo agicishe mu nzira nziza kugira ngo kibe cyakemuka. Murakoze. Murakoze cyane. Turacyayikomeje kugenda tubaza abaturage tubasanze hano ni benshi cyane. Turi kumwe n'umuntu w'umupapa hano, habaye ikibazo cy'umuturage ukomeje guseragezwa cyane n'umupangayi we, bikaba bigaragara ko rwose abaturage baje kandi barababaye. Papa muraho? Mwakurikira abakurikiye Umubavu TV babwira ngo batubone. Mwitwa bande mwebwe tubasanze hano, ni hehe tubasanze? Anyita Felix, tusanze mu mudugudu wa Kanserege mu kagari ka Kamuka umurenge wa Kacyiru. Bakwita? Banyita Felix. Yego. Felix, hano tugusanze ikibazo wakibonye kimeze gite, mwacyakiriye mute nk'abaturage muhatuye? Ko tubona ni ikibazo rwose kibangamye natwe kiradutunguye. Mu buryo gitunguyemo tubonye imyitwarire y'umugabo ntabwo ari yo rwose, kandi umuntu baguze baragiranye n'amasezerano bakabanirana bakagira ubwumvikane, ntabwo ari bagakwiye kumwitura, bagakwiye kuzuza amasezerano yanditse bagiranye akaba yayubahiriza. Uriya wakodeshejwe uramuvugaho iki? Urabona yafatiriye cyangwa uriya mugabo wakodesheje ameze nko gufatira. Uyu mugabo baguze nta kibazo bari bakagwe kugirana, kuko yagakwiye kugirana ikibazo na banki, none barabikoze birarangira. Uyu yagakwiye kumubanira neza, nta kibazo bagakwiye kugirana aho bigeze hariya, aho amutesha umurongo. Urabona ko umuntu nimba afashe agashora miliyoni zirenga 50 na zingahe akazishora ahantu nizo zakamutunze, bumva ko niwe muyobozi w'umuryango, ababyeyi be barashaje, niwe ukurikirana barumuna b'abavandimwe. None ubu urabona ko kuba umugabo amwiteguye kutamwishyura, urabona ko umuryango yangije ibintu byinshi, ahemukiye umuryango, ahemukiye nyiri kugura bwite, ahemukiye n'umuryango wiwe. Uyu muco uravugaho iki se nk'umuco mu Rwanda? Umuco uriya muntu yagize uravugaho iki? Ko rwose umugabo duturanye imyaka myinshi ntago ingeso nari nyimuziho, sinzi ko byamugendeye rwose. Sanzwe muzi rwose, yitwa Emmanuel Musekera. Ntago rwose. Amaherezo uko biragenda gute noneho ubwo imvura igiye no kugwa ikamunyagira hano, murabigenza mute nk'abaturanyi babo? Amaherezo nk'uko yabitabaje murabumufasha, nubwo yagiye mu nzego nyinshi zikagira, muramufasha, muhamagare bashinzwe umutekano nabo babizemo babe bamufasha, ibintu bikomeze, ubuzima bwe bukomeze mu murongo. Ese Felix, ko bavuga ngo inzego z'ibanze zose nagiye nzigeraho bakananseka bakamurwa amenyo, izi nzego z'ibanze zitafashije uyu mugabo wahejejwe hanze kandi ari iwe, izi nzego z'ibanze zivuga uko mbibona nta nzego z'ibanze, wenda ngira ngo ni nk'agahinda kenshi afite n'iki. Ubuyobozi bwacu hano dufite bwo muri umudugudu ni ubuyobozi bwubatse neza pe, nta kibazo, nta muntu burenganya. Ngira ngo wenda nuko ubwo yagiye abugeraho bakabona ubuyobozi bw'umudugudu ikibazo cy'umugabo kiraburenze. Urumva ko n'akarere bwacyo kugikemura karamunaniye, bwarakananiye. Umuyobozi w'umudugudu rero si wakemura iki kibazo uko byagenda kose. Ubu ikibazo kigeze kiri mu rwego rwa polisi, mbona ari rwo rwagikemura, naho ubuyobozi busanzwe urabona ko cyaranze. N'ubuhe butumwa waha Musekera Emmanuel, niba ari Musekera Emmanuel, uramuha ubuhe butumwa nk'umuntu wafatira? Ubutumwa namuha nk'umuntu w'umugabo duturanye kandi udafite usanzwe ubanye n'abantu neza, ntabwo agakwiye kwandagara k'uyu munsi. Umuntu agakwiye guhamagara umugabo bakumvikana mu neza agasohoka, nimba bakumvikana akamara nk'iminsi nk'itatu cyangwa ibiri, wenda akagenda neza, ariko batanduranyije bene aka kageni. Kuko urabona ko arabangamiwe, bamusohoye mu nzu abamo wese ubwo arajya he. Ikindi akamukingurira akagira icyumba kimwe amuherezamo, akavuga ati iminsi nk'ingahe yo kwitegura sohoke ngwereze inzu yawe. Ariko nawe kuba bamusohoye ntanyagirirwa hanze, yagakwiye kumukingurira akagira icyumba kimwe akuramo ibintu akakimuharira kugira nawe ave hanze. Noneho mu gihe ari kwitegura nawe ntibamusohore nabi. Muri make bazanye ibintu ni nahe muremeza ko yakabaye ajya ahantu he yisanzuye, yakabaye kujya ahantu hiwe. Ariko nyine nima nawe hari ibyo yiringiye bikaba bidakunze, nyiri ukugura nawe yamufasha, ariko bose akabwumvikane kuba nyiri inzu bwite uyirimo umupangayi bagakwiye kumvikanisha byibuze akamuha icyumba kimwe. Ubona ko bamusohoye mu nzu abamo kubera kubura ubwishyu, kubera izo ngaruka zose z'iyi nzu, akamuha icyumba kimwe. Wenda nawe nk'umuntu warezwe kurabona uriya nawe n'umugabo mwiza udafite ikibazo, bakumvikana basi akamuha nk'iminsi nk'itatu, ariko nawe ayirimo iyo nzu nawe irimo, akahagira icyumba kimwe amuha, niyo yamuha iyo hanze, we akaguma iyo nini arimo, ariko akaguma iyo hanze nawe ntarare hanze, ntabone n'ikibazo cy'imvura n'iri zuba. Urabona ko ntabwo yari umuco wo mu Rwanda kubona umuntu n'ibintu hano n'akarago bimeze kuriya. Urakoze, urakoze, turagushimiye. Turi duhuye nawe hano, hari ikibazo gikomeye cy'umuturage wimwe kujya iwe mu rugo mu nzu ye. Ubiziho iki? Witwa nde? Tuhahe amakuru kuri byo. Nitwa Nshimiyimana Simeo, ndi umwe mu bagize n'iki kibazo, kuko iki kibazo ni umwe mu bagize iki kibazo. Kuriya ikibazo ni icyacu, uri nyine mwabashe gukoresha ni mukuru wanjye. Ikibazo nyine kuko mukibona ni ikibazo kiri grave gikomeye mu by'ukuri, kuko nkuko mubireba nyine, nkuko mubibona, inzu twagerageje kugerageza kubwira uriya mugabo utubereye mu nzu Musekera Emmanuel ko dukeneye inzu, tugerageza kumuha igihe gihagije, ariko arakomeza arinangira. Tugerageza kwegera inzego z'ubuyobozi zigomba kudufasha kugira ngo nyine zibashe kuduhesha inzu yacu. Icyo cyabayeho nuko twagiye tubona inzego z'ubuyobozi zisa naho zimukingira ikibaba, cyangwa se zidashobora gukemura ikibazo nkuko bigomba. Tugerageza kubereka n'igihe twamuhaye cyo kumumenyesha ko agomba kuduha inzu kingana n'amezi ageze hafi kuri 4, ariko ntibagira icyo babikoraho. So icyo mu ncamake cyo navuga nuko mwadufasha, leta yadufasha kugira ngo tubashe guhabwa inzu yacu nkuko mubireba. Mubona se uyu Musekera yitwaza iki? Ni iki gituma ahafatira cyane? Ni ze mbaraga mwumva afite? Mubona ari iki? Ikigaragara cyo nuko Musekera atangira kumva ko atagomba kutwishyura inzu no kutayivamo, yabashije we gukoresha guca mu nzego zimuyobora, akoresha ba mudugudu, akoresha ba kagari mu murenge, we abamenyesha ko ngo adashobora kwishyura inzu. Hari n'aho byageze akoresha inyandiko mpimbano, we n'umuhesha w'urukiko tutazi w'umumama, barayituzanira irimo amagambo avuga ngo ntabwo azishyura inzu, ntabwo azanayivamo, kandi ngo kugeza imanza zirangiye. Kandi mu bigaragara mu by'ukuri izo manza ntabwo twese tureba, twe turi abaguzi, na mbere yahoze yishyura inzu. Sinzi impamvu rero yavugaga ko atagomba kwishyura inzu, kukibaza umuntu yandika impapuro zigaterwaho kashi n'umuhesha w'urukiko tutazi, akazitworeza twebwe tumukodesha, ntabanze ngo amenye ikibazo cyacu uko kimeze, kandi twaramuganije uko ibintu bimeze, areba n'imyaka ishize ajyana abantu mu manza. Ofet yaratsinzwe bwa mbere, atsindirwa Kimihurura mu rubanza rwa mbere, ajya kujurira Nyamirambo. Tugize ngo duhabwe imyanzuro y'Inyamirambo, yaje gusubira gushyira mu rundi rubanza, arujyana i Rusororo mu karere ka Gasabo. Ibyo byose bajya kuburanisha imanza bikagenda bitinda, we akagenda avuga ngo abatangabuhamya ntabwo bahari, agashaka impamvu zishoboka. Rero hagati aho aza gutekereza ko atagomba kwishyura inzu, ariko ku mpamvu natwe tutari twamenya izo arizo. Ariko ikigaragara cyo nuko atumenyesha ibyo bintu, yari yabanje kumenyesha n'abayobozi, kandi twagera ku nzego z'abayobozi nazo zikatwereka ko ngo ibintu yavuze ngo bifite ngo ari byo, kandi mu bigaragara nta nkuko mubireba ni ibintu bibabaje. Hanyuma yahase murakora iki? Nakomeza gutsimbarara muragenda gute? Ku giti cyacu nta nyanga two twinjira, twibwira ko kuba mwabasha no kutugeraho mukumva ikibazo cyacu hamwe namwe, cyangwa se n'ubuyobozi bwacu n'abaturage, twese turi umuntu umwe, turaza kureba, muradufasha, leta iradufasha uburyo bwo kuduhesha ibyacu binyuze mu buryo mubona ko bibabajemo. Kuko nkuko mubireba twazanye ibintu, ni ibintu biri very clear, bigaragara cyane ko natwe baduha priave iranditse iri hariya, amatariki biriho byose, ngira ngo na bimwe mu byangombwa dufite byose biragaragara. Rero numva ko turi bufashwe byanze bikunze, ko turi mu gihugu gifite umurongo ugishyira ibintu ku murongo. Mwakoze namwe. Ni wa munyamakuru wampamagaye usanga ndi muri interview w'Umubavu. Nyuma nguhamagaye nsanga nawe uri busy, twavugana noneho ukatubwira twasanze nyine habaye kutumvikana wowe na Joel. Cyagenze gute? Ese wowe kuba uri avuga ngo wamubangamiye, duhe ako kantu uko byagenze tubwire. Ute ko ndimo kudrivinga. Okay, yes. Ngenda umunyamakuru Umubavu TV Online twabagemaye Clement. Yego. Mu gitondo twahamagawe n'ikibazo kijyanye no guteza umutekano muke, aho umuturage yaje avuga ko mwamugumiye mu nzu mwayifatiriye, yitwa Joel, hanyuma nawe witwa Emmanuel. Donc tubura ukuntu tukuvugisha, dushaka nimero kugeza amasaha twanze kuitangaza utaratuvugisha. Avuga ko amufatiriye inzu, ese bimeze bite? Nibyo sibyo, bimeze gute? Okay, bo nta nzu nafatiriye mu by'ukuri. Uyu muvandimwe nayimwishyuraga kuva mu kwezi kwa gatanu 2018 kugera ejo tariki 31 agira nashyize muri nawe agira barabyivugira, namwishyuraga neza nta kibazo gihari. Gusa akabazo gato kaje kuvamo nuko yashakaga kumvana mu nzu agashyiraho by'amashanyarazi kandi ashaka kuyigurisha, kandi njyewe nararegeye mbona kitagenze neza kidakurikije amategeko, kubera ko ushinzwe kugurisha ingwate yabishyizemo uburiganya. Njyewe narabirengeye, ariko urukiko rukaba turatwamwanzuro kugeza ubu ngubu. Uriya muvandimwe nkawe twari dusohoka mu rubanza, cyane ko barangije kuvugana bagombaga kudusomera ku itariki 18 z'uku nguku, akaba mu by'ukuri nabwo namwishyuye kugeza iki gihe, kuko numvaga ko bigiye kurangira kandi tunafite amahirwe yo gutsinda. Tujya gusuzuma ntabwo byari twatanze mu rujijo, afite akazi kenshi, atubwira ko azadusomera ejo bundi ku itariki 8 z'ukwa mbere. Ariko hagati aho we agashaka kuvanamo kuko yabonye ko yaje bagerageza ko inzego zibishinzwe kugira ngo waza kuvana umuntu, hari uburyo bikorwa mu gihugu gifite amategeko. Ariko uremeza ko ari iwe? Ntabwo ari iwe, kubera ko kugeza ubu ngubu ntabwo ubutaka arabwiyandikishaho. Ndashaka kukubwira yuko ari banki, ari umuhesha w'inkiko, ari undi uwo nawe ubwe ntabwo kugeza ubu bariyandikishaho ubwo butaka mu kigo gishinzwe ubutaka. Uyu munsi icyemezo cy'ubutaka kiragaragaza ko umutungo kirwangira wanditseho. Iyo bafata iyo UPI bashyiramo ya kode ya etwari 667 etwari n'utundi, wasanga umutungo utanditse kuri Barishimana Joel. None se kugeza ubu hariya ni none se wowe nahawe? Nta umutungo uracyanyanditseho, kuko cyane ko icyamunara ntabwo cyemewe, yewe sinacyemeye kubera ko narakirengeye. Ntabwo turabona ibisohoka mu rukiko, ariko urukiko ntirutanga umwanzuro ngo tuzamenya icyo gukurikiza. Ubu tuvugana umutungo uracyanyanditseho. Yaje n'ibintu bye agaragaza, afite n'impapuro igaragaza ko yatsindiye, ari iwe, arahe? None se kugeza ubu ari he kugeza ubu? Ubu tuvugana se wamukinguriye byarangiye imeze? Ntabwo twamufungurira, inzego zibishinzwe zabwiye yuko agenda akazatanga ikibazo mu nzira zinogeye, atari kuza kuvanamo, kuko biriya nibyo bita violence domicile. Kuriya ni uguhohotera umuntu mu rugo rwiwe, yaje hari ubundi buryo bwo kubikora mu mucyo kandi bikurikije amategeko. Yego, ariko none se kugeza ubu uramubwira ngo yitwara atabikoreho iki? Wabikoreye iki se? Uko avuga ko afatiriye. Namwereka ngo yihangane badusomere urubanza ku itariki 18, ariko mu rwandiko namwandikiye rweruye narabwiye nti banditse ihangane itariki 8 kera, kandi ndamuka zigizwe amafaranga y'ubukode zayaguha uhereye kuri uwo munsi kugeza igihe. Igihe bazasomera urubanza nzayaguha, icyo ushaka wenda tuzareba niba inzu yisubiranye se cyangwa se nkojemerewe kuwusha cyangwa ifite imisozi mu Rwanda. Ariko namwemereye yuko nzamuha amafaranga ye yose, inyandiko arayifite, nzamuha amafaranga ye yose inzu naramuka mu rubanza, iyo nidafata inzu mu rubanza namwishyura kuva ku itariki ya mbere z'ukwa mbere, kuko uyu munsi tuvugana nta mwenda murimo, nta kirane na kimwe murimo pe. Kandi avuga ko umaze igihe utamwishyura. Reka nuko wenda ashobora kuba yababeshye. Ushaka nzabereka amabordero kumwishyura muri banki. Banyohereza amabordero y'amezi abiri ya nyuma kuri uyu munsi. Nshobora kukohereza bordero igeza ku itariki ya 30 z'ukwa 11 uyu mwaka. Uyu mwaka rwose. Nyohereza amaborodoro abiri y'amezi ya nyuma, uko nagutegereje kugira ngo inkuru utayitangaza utaravuga, yatwoherereze kuri iyi nimero yawe iri kuri WhatsApp. Iri kuri WhatsApp kabisa. Ihangane ndebe ko nayabona vuba vuba, nuko nari mu rugo rwose ndagerageza. Urakoze, nta kibazo, turagushimiye. Hari ikindi kibazo ufite? Mbo ikibazo twakenera ntakikubaza, ariko ntacyo udukoreye ibyo ngibyo, nta kibazo. Urakoze cyane. Nta kibazo. Nitwa Clement Bagemahe, ndi umunyamakuru w'Umubavu TV Online. Actually ni kuri 250, nubwo avuga 300, niko hari amendment twakoze, special contract, amendment of contract 250 asaba kugira ngo azajye yishyura amezi menshi. So kuri iyo document twoherereje yo muri Bank of Africa, ariyo account ye y'amari muri contract, hariho 750,000 ahwanye n'amezi 3 ya nyuma wari usabye. Yego. Hanyuma hakaba hari n'ikindi gipapuro kigiye kukoherereza cy'inyandiko namwandikiye y'ibintu atashoboye gukoresha byanditse mu gihe namwishyuraga. Bikaba bihwanye n'amafaranga 260,000, ariyo nahwanyije n'ukwezi kwa 12, bikaba bivuga ko tuvugana nta kirare na kimwe ufitiye. Iyo nyandiko nayo ndashaka kuyikoherereza, bivuga ko nta kirare na kimwe ufitiye ubu ngubu. Wavuga ko ufite amadeni rwose tugeze umwishyura. Clement, nawe urabibona, njye nyumvira abantu. Ariko ubundi igihe twageraga, ubundi isohoka ko numva nawe usa n'ufite ukuri iyo usohoka. Oya, ntabwo nashobora gusohoka kuko bariya bantu bari bafite bari aggressive, bari bafite aggressivity. Wabonaga bari buzane ibintu bibi. Aho ndaguye ku nzu bwa mbere yuko muzabahondaguye ku nzu bagira gute n'iki byose. Hanyuma ndetse ndavuga reka umutekano kujya hanze tukaba twavugana n'isi yose, ntacyo byafungura twese, ahubwo byatujyana mu mahanga. Wabonaga yarafite so iyo napeje kubwira inzego zibishinzwe, bamaze kuhagera ndasohoka, mbona kubaza ibibazo nabazwaga n'iyo muza kuba namwe muba mwambajije, ariko nakomeje kubabwira ko nibishoboka rwose ntacyo nishe na kimwe. Ntacyo nishe. Ntacyo, twitoherereze, ntacyo, inkuru tuyikore, nta kibazo. Ese murabicisha kuri radiyo cyangwa kuri televiziyo? TV Online, Umubavu TV Online. Amakuru apasa angapi? Oya, kijyaho urahita ukibona kuko ni online nyine. Online ugiye online. Yego. Okay, reka nkohereze iyo baruwa y'inoza ya iyo noza iragaragara, iyo document nkohereje iragaragara. Ubu uri kumvugisha ntabwo nahita nyibona, ariko iraza kuboneka byanze bikunze, ndaza kuyireba. Okay, noneho uri kuyireba uyicekinge, hagati aho nkohereze iyo mwenda ari bubwire yindi, hanyuma umbwire niba bigaragara neza, bitagaragara nongere ngerageze. Sawa. Thank you very much. Okay.